Inshuti bakunzi ba Kwihangana TV, turabasuhuje kandi tubifuriza kumererwa neza aho muherereye hose. Murakaza neza muri iki kiganiro twabateguriye. Uwabateguriye iki kiganiro ni Kwihangana TV. Naho njye mwumva kuri mikoro ni Butumwa Timote ugiye kukibagezaho. Mbere ya byose turashimira Imana ikomeje kuturinda. Turashimira namwe mwese mukurikirana ibiganiro bya Kwihangana TV. Uyu munsi Kwihangana TV irabagezaho igice cya gatatu cy'amateka ya Nowa. Nowa yinjira mu nkuge, umwuzure urimbura abantu. Ubushize twaganiriye ukuntu Nowa yumviye Imana ubwo yamutegekaga kubaza inkuge we n'umuryango we, kugira ngo ibakize kurimbuka kwari kuzuye abari mu isi bose. Nubwo abantu bakomezaga kumuseka bavuga ko akora ubusa, ariko Nowa ntiyacika intege, aguma ku isezerano rye n'Imana. Nowa akomeza aburira abantu ko hagiye kubaho umwuzure, ababwira kugarukira Imana, ariko ntibabyemera. Uyu munsi turaganira ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Itangiriro ibice 7 umurongo wa mbere kugeza ku wa 24. Nuko byose bimaze gukorwa, Imana ibwira Nowa ko igihe kigeze cyo kurimbura isi. Maze Imana ibwira Nowa guhunika ibyo kurya bihagije bizabatunga hamwe n'inyamaswa zose ubwo bazaba bari mu nkuge. Nowa yagombaga kwinjirana mu nkuge we n'abo mu nzu ye bose, kuko ari we Imana yabonye ukiranuka mu maso y'Uwiteka muri icyo gihe. Maze Nowa yinjirana n'amatungo n'inyamaswa zose. Mu nyamaswa zose zitazira yinjirana 7, ibigabo n'ibigore. Nuko mu nyamaswa zizira yinjirana 2, ingabo n'ingore. Hamwe no mu nyoni no mu bisiga byo mu kirere ajyanamo 7, ibigabo n'ibigore, kugira ngo urubyaro rwabyo ruzarokoke rube mu isi yose. Imana ivuga ko nyuma y'iminsi 7 izagusha imvura mu isi, izamara iminsi 40 ku manywa na nijoro. Mu gihe uwo mwuzure w'amazi wabaga mu isi, Nowa yari amaze imyaka 600 avutse. Nuko Nowa yinjira mu nkuge ari kumwe n'umugore we, abahungu be n'abakazana, mbere y'uko umwuzure utangira mu isi. Mu matungo no mu nyamaswa zitazira no mu zizira, mu nyoni n'ibisiga no mu bikururuka hasi, byose 2 birinjira bisanga Nowa mu nkuge, ikigabo n'ikigore nk'uko Imana yari yaramutegetse. Muri uwo mwaka wa 600 w'ubukuru bwa Nowa, mu kwezi kwa 2, amasoko yose y'ikuzimu arazibuka. Nuko imigomero yo mu ijuru nayo iragomorwa mu isi. Nuko imvura nyinshi igwa mu isi, imara iminsi 40 igwa mu isi ku manywa na nijoro. Kuri uwo munsi Nowa yinjirana mu nkuge ari kumwe n'abahungu be, ari bo Shemu, Hamu na Yafeti, n'umugore we n'abakazana be 3. Binjirana n'inyamaswa zose nk'uko amoko yazo ari, n'amatungo nk'uko amoko yayo ari, ibikururuka hasi byose nk'uko amoko yabyo ari, inyoni n'ibifite amababa byose nk'uko amoko yabyo ari, 2 bifite umwuka w'ubugingo. Ikigabo n'ikigore birinjira bisanga Nowa mu nkuge nk'uko Imana yamutegetse kubikora. Maze nyuma yaho Uwiteka amukingiraniramo. Amen. Imana ishimwe cyane. Reka dufatanye gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Itangiriro ibice 7, turasoma umurongo wa 17 tugeze ku wa 24. Reka dusome mu izina rya Yesu. Umwuzure umara iminsi 40, amazi aragwira aterura ya nkuge ishyirwa hejuru y'isi. Umurongo wa 18, amazi arakwira cyane arushaho kugwira cyane mu isi, ya nkuge ireremba ku mazi. Umurongo wa 19, amazi arushaho gukwira cyane mu isi, imisozi miremire yose yo munsi y'ijuru ryose irarengerwa. Umurongo wa 20, amazi agera mu kirere hejuru nka mikono 15, imisozi irarengerwa. 21, ibifite umubiri byose
byigenza ku isi birapfa, uhereye ku nyoni n'ibisiga n'amatungo n'inyamaswa n'ibikururuka hasi byose n'abantu bose. 22. Ibifite umwuka w'ubugingo mu mazuru byose biri ku butaka byose birapfa. 23. Ibifite ubugingo byose biri ku butaka birarimbuka, uhereye ku bantu n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, bitsembwa mu isi. Nowa wenyine arokokana n'ibyo yari kumwe nabyo muri ya nkuge. 24. Amazi amara iminsi 150 agikwiriye cyane mu isi. Amen. Mu kurangiza iki gice cya gatatu, dufate umwanya dutekereze uko tubanye n'Imana muri iyi minsi ya none. Twaba tuyumvira, twaba tuyizera. Mureke twigire kuri Nowa kugira ngo natwe tuzarokokane n'abacu, natwe dushobore kugendana n'Imana ikatubera inshuti ituyobora iteka ryose. Amen. Ubutaha tuzabagezaho igice cya 4. Amahoro y'Imana akomeze abane natwe twese. Amen.